Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry murakoze cyane turabashimiye hano ku isimbi rya Yesu kuba mwemeye kubana natwe ni ikizere gikomeye kandi intero ni ya indi my family my first ministry dusoza umwaka rwose tubifurije kurangiza 2022 amahoro kandi twinjira muri 2023 amahoro muzawurye ntuzabarye tuzawusangire turye neza hanyuma tukaba twishimiye abajya baza kutureba muri ofisi hano Kicukiro imbere ya Lamane muri Moria House. Nimero zanjye zirahari, mufate rendezvous. Ntago tugomba kurangiza umwaka tudakoze counseling. Murakaza neza abaje ndabashimiye kandi abashuhuje kandi murabizi neza ko biba bikenewe n'umuti ibintu biryoshye cyane biracyari bishyashya mu banyarwanda ariko ndabizi ko bizakunda n'aba online namwe ndabasuhuje cyane abiwacu rwose uyu munsi tugiye kuganira ngo ni gute nabana n'umu pervers narcissique aba PN hari abantu benshi bambwiye ikiganiro nagikoze ibintu bibaranga uko bameze uko bateye aho bituruka nago ndi bubisubiremo ariko n'abantu bafite trouble de personnalité abantu ibi bahorana imishiha umunabi banezezwa nuko umuntu ababaye atameze neza zo bakoresha ibishoboka byose akaguhabura akakumanura akagukandagira yaba ari umuntu mubana umugabo cyangwa umugore washobora kubigira umubosi ku kazi umuntu muturanye iyo umuntu ari umupervers akenshi ahantu hose arabigaragaza niyo umuntu avuza ahita mumanura iteka ahora manura abantu bose kugira ngo abe ari we wima ingoma so igihugu kigira umuyobozi umwe rero abandi bantu bayoboreye aho hagati babare abantu baba ahora yumva aruta abantu bose so n'abantu bagira trouble de personnalité bafite ikibazo gituruka ahantu runaka kure ariko nabo gusengerwa Imana ibafashe noneho uwo muntu mu gihe Imana itaramuhindura atarakira wamubanira gute wabana nawe gute uyu munsi nje kukubwira ikintu kimwe nago ndi burenze kimwe ndavuga kimwe kizagufasha kubana n'uwo muntu niba ushaka kubana nawe akaramata ubushakashatsi n'abandi bose bavuga ko uwo muntu utagomba kubana nawe ugomba gutandukana nawe ugomba kumwevita niko umuti wose abantu bose ku isi babivuga ko umupervert utagomba kubana nawe ariko jyewe ndibuze kubivuga muri ubu buryo hari n'abandi nagiye numva babivuga wenda ko wihangana iminsi mike ariko ukarangiza uvuyeyo turabahamya bemeza ko hari abantu hari akantu bibiri kunda kuvuga ngo tugoswe n'igicu cy'abahamya benshi bashobora ngo tuzaturega tugeze mu ijuru akavuga ati nge nabanye nawe kandi twabanye gutya nge nabanye nawe kandi twarasazanye nge nabanye n'umuntu umeze gutyo kandi byarakunze ikintu cya mbere kizagufasha kubana n'uwo muntu kandi ndi busorezeho uyu munsi nuko bigusaba wowe ubana n'umuntu umeze gutyo kuzamura confidence zawe cyo kintu nkunda kukivuga confidence ni nziza mu buzima self confidence kwiyumva no kwimenya no kwiyakira no kwiha agaciro confidence sinzi ukuntu ndi buzisamarizing mu kinyarwanda ariko reka dutire ni amagambo menshi mu kinyarwanda dutira n'akabati burya ni cardboard rero reka twitirire na confidence confidence mu kinyarwanda tuzite confidence rero ndakwinginze niba ubana n'umupervert ukabubona hari udutrait twinshi tukwereka ko umugabo wawe cyangwa umugore wawe ari umupervert narcissique ni personnalité nkuko wenda hari izindi personnalité nazo ubwazo sinzi uko ndi buyivuge bene iyo personnalité kuyivuga mu kinyarwanda ariko mumbabarire ntimuntera amabuye
nayo turaritira iryo jambo n'abantu badashobotse b'abanyamahane b'abagome abagome ariko umve ngo anezezwa no kumva urwaye ate awa wa kusitara ati koma wahura n'ikibazo ati koma warira akishima wababara akishima wapfa akishima wapfusha akishima n'abantu bateye gutyo mu buzima turabafite bariho bariho kandi hari igihe wisanga rwose yari kugutereta akubana marayika ariko yakwiyorosora umwambaro we akakwereka vrewe he ugahita uvuga uti ndatangaye hano muye na shita so iyo utaramumenya ugira ngo baritetesha imbere ya y'umu pervers narcissique ntabwo wemerewe kwitetesha wemerewe kuba confident biragusaba kumenya mu buzima bwawe ukunda iki ushaka iki kandi ukabirwanirira n'imbere y'abana bawe kuko uwo muntu ntabwo areba ngo ni umwana we ibyo bintu abikorera abantu bose ari abantu bajya bambwira nk'umuntu ati uriya hanze abari marayika ku kintu ashaka kugeraho ashaka kuko bazi no kuharanira reputation yabo ashobora kubera umwiza uyu nguyu akagerageza akamubera mwiza yahindukira yarebana nawe akakugira ngo kugira ngo n'ahantu uzavuga ko ari mubi wowe uzahinduka ube mubi kubera ko ahantu hose ushobora gusobanura ububi bwe aragenda akagutangayo agasiba amayira akajya aseka mu bandi bantu bose ariko umuntu ashaka kubangamira umuntu ashaka ashobora no kukugira gutya ingoto ari kugusekera ku buryo abandi bose babibona yuko wa muntu ari kumuha bizusha ari kumuhobera none undi ari kwitaka ari kumwirekuza kandi ari kumuha yambi ariko abantu ni babi urabona ukuntu uriya muntu ari kuba umwana mubi yaretse undi mwana akamuhobera kandi wowe uri kugaragurika ko ari kukunosha ari kuku hari ibintu ari kugukorera abandi batareba ariko nyamara yakwishe yakurangije so abo bantu rero babita aba pervers narcissique mubamenye aba PN babaho akwica urubozo uhagaze kandi ishusho yazi kuyiharanira hanze nta muntu wamumenya ariko burya nkunda kubivuga inshuro nyinshi hano wakwihisha abandi bose usibye umuntu mubana akaramata kubera iki kubera ko wa wundi aba yarabaye part of you muba mwarabaye umwe rero wa wundi mwabaye umwe ntabwo ari wowe burya ababikoreye uwo mu pervers narcissique n'ahandi hantu hose ashobora kubikora kuko ashobora kujua ubugome kuko muri wa bari umugome n'icyo kintu cyo kuba mwicaranye n'umuntu ukaba uri kwica undi useka kugira ngo undi atabibona urumva ubwo bintu nabyo atari ubugome ni ibintu biteye ubwoba rero icya mbere iyo byakubayeho wabanye nawe ugira trouble ubanza ukamera nk'umusazi ukabona yakugize umusazi ukava mu bantu ukaburiye ukwirwa nzabivuga nte bino bintu uwo nabibwira wese yanseka ukabanza kurwara icyo kintu warangiza ukazishyiraho n'amakosa ukavuga ngo wenda ninjye mubi kuko akubwira ko ari wowe mubi abigusubiramo inshuro nyinshi kugeza igihe ubaye confused ukagira ngo ni wowe mubi rero niyo mpamvu ndi kukubwira ngo umuti wo kubana n'uyu muntu mu gihe mubanye icya mbere uzamenye kalite zawe kandi iyo bagiye guhitamo abo bazashakana ni ukuri reka nkubwire bazi guhitamo kubera ubugome bafite abazi no kudetekta umugome mugenzi we umuntu wese waguye ku mupervers narcissique aba ari umwana mwiza pe wa wundi babeshya akemera wa wundi utazi kwitegereza utazi ubucakura n'ubutindi bw'isi ahantu bugeze usanga atazi kubyitegereza nta munsi n'umwe ashobora kumenya ngo umuntu yaba umugome kandi aseka umuntu yaba mubi kandi ari imfuradi ari umuntu ugaragara neza mu bantu bibaho cyane rero iyo wisanze ubana nawe bya bintu by'ubunayive bwawe bw'ubwana bwiza bwawe bwa cyane bwo kuteta no kuba biri hanze niba ariko navuga urabanza ugakamirika nicyo kintu cyitwa za confidence ugakamirika ukavuga uti akazi karemerwa
uyu muntu tugiye kubana ariko kubana nawe bisaba kwihagararaho burya nta muntu udakangika hari ubushito wajye kudakubwira ngo nta muntu udatinya n'umusaza atinya nyina buriya iyo yamaze kubona wa mwigaranzuye ukamenya kwihagararaho nawe aragutinya impamvu arabanza akakureba kubera ukuntu aba yazi yarakubonye akakureba akavuga ati uyu nguyu naramwifatiye ariko iyo umwigaranzuye ukamenya uburenganzira bwawe apa nibyo kumubwira ngo ari kuzankubita ugeze ryari no hagararana nawe umubwire ngo ndakumenyesha uhereye uyu munsi ntuzongere kuzamura ukuboko kawe ngo urankoraho ntuzongere kunkubita ku munsi wabikoze rimwe na rimwe ugahita urekeraho ngawe azahita akubwira ngo uzakora iki uhita ucece kumwihorera nibiba ngombwa rimwe uzamukange uhamagare polisi wenda udafite umutima wo kumufungisha kuko ni umugabo wawe ni na papa w'abana bawe ni umugore wawe ni mama w'abana bawe ntabwo ari ngombwa ikibazo cyose gikemukira muri gereza kuko ashobora kuvayo yabaye mubi cyane ahubwo ushobora kumukanga rwose ukamukanga ikintu uzatinya impamvu nkubwira ko bano bantu kubana nabo ari ukugira confidence batinya ishusho yabo ko yangirika hanze aka kantu bakunda ko hanze baba beza ku buryo umubwiye ngo ndabibwira kanaka ndabivugana hana urumva tuba twarahuye nabo uzi ko ibintu byo mu rugo ubanza gupfukapfuka ubanza guceceka noneho akagufatirana muri icyo gihe akakuzambya ariko rimwe na rimwe wowe iyo wize strategy zo kumukanga zo kuba confident ukabanza uka nawe amarangamutima yawe ukayahagarika neza kukubwira ngo ntuzigere uva muri iyi nzu n'umunsi n'umwe agukura mu bantu agukura ku bintu byose uzi bishimishije wowe ugomba kwihagararaho bwa mbere na mbere ibyo ukunda ntuzabireke ntabwo ugomba kumwemerera agukura mu bantu ariko ubundi nkanda ashaka kukwica munsi y'ukuguru uramumenyesha icyo gihe ugapanga ibintu byawe nta gasuzuguro ari akahari ukamubwira ati njyewe umunsi uyu n'uyu nzajya kureba abantu aba n'aba akabanza akikarakasa azi ngo arongera gukange nk'uko asanzwe agukanga ariko icyo gihe uramubwira nzagenda isaha izi n'izi ngaruka isaha izi n'izi akabibona ko wihagazeho ukagenda kandi ukamubwira uti ntugomba kunkoraho confidence z'uburenganzira bwawe igihe cyose utari mu makosa ufite uburenganzira bwo kubana n'abantu ufite uburenganzira bwo kubaho ufite uburenganzira bwo guseka ufite uburenganzira bwo kwishima so uwo muntu wakubujije ibyo bintu si ukumuhururiza ngo niwe muri kumwe akuarire wowe bimutoze ubimumenyereze niba ariko bimeze ubimutoze abyitoze nk'uko yitoje ubugome akabushobora rero nawe agomba kwitoza ko wowe uri ntakorwaho hari uwahita ambwira ati ivugire sha we ntumuzi yagufungirana mu nzu oya batinya polisi batinya abantu ko banze babimenya azaza asaba imbabazi akora ibiki nurangiza nibagenda akumwaza avuga tugurishimye rero yongera gukubite yongera kumwaza so ahangaha ikintu ndi buvugeho uramutse ubonye ko kwihagararaho no kugira confidence bitari gukora ubona byakuviramo ko akwica bya serie aho ngaho ho rwose wemerewe kuba uvuye iruhande rwe ukava iruhande rwe ukaba ugiye gukora ubuzima anatanda ko ureba aho wigana ariko abenshi kubera kwanga guseba no kwitinya no gusibanganya ibimenyetso ngo hanze batazabimenya bene aba baperver baba bashaka umuntu baguma basyetaho ibirenge ntabwo ari ukwica akenshi ntabwo yakwica as such akwica mu marangamutima ntabwo ari uko yakuhotora wenda kubabaye ari uwo kubikora yakaba yarabikoze kera ariko iyo wihagazeho ukamenya ku mugani wa babandi ngo uburenganzira bwawe
ukamenya kujya gushaka ibyishimo, niba ari ugusohokana abana bawe isohokere, niba ari ukujya mu bashuti bawe. Kuki se wagenda? We aragenda akajya kwiyerekana, c'est comme si ashobora no kuvuga ngo yanze, cyangwa se ari mu bana akakutangira excuse, mukanajyana n'ahantu, ashobora no kwemera rwose ko mujyana ahantu kuko baba bashaka reputation yabo. Icyo gihe mujyanye enjoy, wowe witangira kujya mu maganya y'ibintu agukorera, no kuguma uhigima, no kuguma utekereza, ariko se nk'ubu ari guseka ibiki, nk'ubu nguyu nguyu ari kwerekana ibiki? Wowe uriho uratakaza umwanya wawe wo kwishima utekereza ku mugome. Enjoying ubuzima, ishime, umenye ngo umurwayi wawe arwaye ubugome, umwihorere akomeze agomeke hariya n'ubugome bwe, ariko wowe uharanira ikintu cyose kizakuzanira umunezero. Igihe cyose uzabona breakthrough y'ibyishimo n'umunezero, ntizagucike. Uharanire kwishima, ube confident, ube smart, ugire fraîcheur, ntuzemere kurira igihe cyose, use neza. Niba ari amafaranga, umubwire uti ndakeneye amafaranga ya n'aya n'aya. Niba ari ayawe abyiniramo, uhagarike, umubwire uti jyewe sinzongera kuguha amafaranga, cyangwa se nunabivuge ariko ntuzongere. Igihe cyose avuze ngo zana, aragukanga kandi zana, ugahita uzana, wowe ugasigara nta n'urukweto ugira, nta n'umwenda ugira, ngo ni ukubera ngo ahora ambwira ngo zana zana zana. Ugomba kwimenya, ukamenya abana bawe, ukamenya ubuzima bwawe, hanyuma uriya mu gihe akiri kurwana no kuva mu byavuyemo, wowe ugomba kubaho. Slogan ya yindi, my family my first ministry, ariko turajyana n'abagomba kugenda. Numara kumukalifia ko ari uko ameze, uzamwigishe umuhe ikosora ryo kuba wowe, no guharanira kubaho kwawe n'abana bawe. Ntakagukubitira abana, ntakagukangira abana ngo wemere. Ujye ufata igihe usohokana abana bawe, ubashyiremo ubumuntu, ubahe urukundo kabone nubwo batarubona kuri mugenzi wabo kandi barukeneye, kugira ngo wevite ko no mu bana bawe habamo abasa nawe n'abamera nkawe, cyangwa bahabuka bagatakaza confidence. Kandi bagomba, iyo confidence irakora ahantu hose mu buzima ibikenewe. So ndabashimiye ako kantu self confidence, kandi ukigira umuntu mwiza, ukisesha neza, ukaba mwiza, ugaseka. Bababazwa niyo umuntu asetse, seka. Ababazwa n'uko usa neza, sa neza. Umubabaze noneho nawe yumve uko bababara. Ujye mu bantu wishimye. Murakoze cyane, umwaka mushya muhire.